Ariko nawe uri mu rugo, uri hirya no hino, RBA irakomeza kuhakubera. Twakomeje, uravuga uti urebye indirimbo zari zahimbwe, urebye uburyo abantu bazaga biteguye, wakomeza. Ariko Glory, waretse nkajya kuri stade nanjye. Guma ahangaha kuko turaba Uretse duhari. njye kuri stade rwose, ndabona hari ahantu biraryoshye. Oya, biraryoshye cyane. Ni nayo mpamvu Biraryoshye cyane. umuntu utari kuri stade, uri mu rugo, uri hirya no hino, Mufashe. hari n'Abanyarwanda bahoze bakomeza bavuga bati: "Turabirebera hehe?" Bari hanze y'u Rwanda, ubwo ni diaspora. Twagiye tubaha uburyo mushobora gukurikira RBA online ukoresheje www.rba.co.rw. Hari abafite application ya RBA, ku mbuga zose za RBA ushobora gukurikira uyu munsi udasanzwe. Twakomeje, guma ahangaha turabireba. Nkeka ko uko abantu baje gukurikirana amatora, gukurikirana kwiyamamaza kwa Perezida Kagame, icyo gihe yari umukandida, nubwo yari perezida n'ubundi, ariko yari umukandida. Ukuntu abantu baje, abantu ukabona mu by'ukuri bagaragaza ibyishimo, abantu barabyina. Ngira ngo ngira n'icyantangaje ni uko uyu mwaka yababwiraga amagambo makeya, akabwira amagambo make akomeye ariko birumvikana, ati: "Muri intare, murinzwe n'intare, muri urubyiruko, nimukorere igihugu." Nkeka ko yavuze amagambo makeya, avuga amagambo makeya akomeye ya ngombwa yo kongera kwibutsa. Mu by'ukuri nabyo byaramworoheraga kubera ko yabonaga abantu babaga biteguye. Wa mugani, kuganira n'ukumva ntabwo uvuga menshi. Hariya rero abantu baje ari benshi, bakabyina, bamwe bakaharara, bamwe bakora ingendo ndende, byagaragaje mu by'ukuri, byagaragazaga urukundo abantu bafite. Nahoze mbivugaho iyo twajyaga impaka n'abanyamahanga, hari forum njya mbamo tujya impaka. Bari abantu baje ku gahato, bari abantu bakubiswe na ba mudugudu, ba polisi yabavanye mu nzu. Rero nabwiye nti: "Uzakubita umwana wawe umusabe kubyina, numusaba kubyina akabyina umaze kumukubita uzambwire." Niba abantu 400 barimo kubyina, bamwe barimo barurira ku giti kugira ngo barebe gusa, barebe, twashyizeho indangururamajwi barumva, ariko barishaka no kureba, bigaragaza urwo rukundo. Nibyo rero nkeka ko nanone kuri Perezida Kagame, ubwo agiye kurahira, ni ikintu gikomeye. Njya mbivuga, abantu basezeranye umugabo n'umugore, iyo umaze gufata ibendera uba uvuga ngo murasezeranye, buri wese yumva ubwoba, wumva ugishyika akavuga uti: "Ngiyemo koko, sinkivuyemo, ngiyemo sinkivuyemo." Iyo wamaze kujya kwa padiri mugamara gusezera, amaze kubambika impeta, uhita uvuga uti: "Karabaye," wumva ugishyika. Neka no ko nawe nubwo yazengurutse akababona, akabyizera, akabyishimira, namara kurahira baravuga ati: "Karabaye, ubu winjiye mu nshingano." Nawe nibwo atangira noneho cya gitsure tuvuga, kwa ku dream big avuga, agiye kongera kubigaragaza, agiye kubigaragaza. Nkeka rero ko Kagame uko yagaragaye mu kwiyamamaza, uko abantu babimugaragarije, ni intambwe ikomeye, ni undi musingi ukomeye wo kongera kubaka u Rwanda mu myaka 5 iri imbere. Urakoze cyane, Baudouin. Noneho rero by'umwihariko nanone muri RBA, ubwo ni Baudouin yajyagayo mu bundi buryo bwe, bitewe Byari byiza. Byari byiza. Ariko noneho Jean Pierre Kagabo, si n'ubwa mbere wari witabiriye campaign za Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Uyu mwaka narakubwiye ngo noneho bizaba bimeze bite? Mbere y'uko ujya kugenda, ndashaka ngo nanone umbwire nk'ijisho ryawe wabaga uriyo. Hari igihe watubwiye uti: "Hari igihe numva mbuze icyo mvuga." Ni ukubera iki? Reka mbabwire, hari abantu batagira ubuntu, wamusaba akakwima. Ariko tujye tugira ubutwari bwo kwemera ukuri kw'ibintu. Abanyarwanda baravuga ngo nubwo waba udakunda urukwavu, byibura ujye wemera ko ruzi kwiruka. Hagati ya Perezida Kagame na ba bandi bavuga amagambo, biriya bikorwa byo kwiyamamaza Byaravugaga. byaciye impaka. Byaravugaga. Baravugaga. Byaciye ikosora, ni ikosora muri makeya. Icyo nabivugira, nawe ubwe yarabyivugiye Musanze, yaravuze ati: "Kuyobora Abanyarwanda ntako bisa, nta cyiza nko kuyobora Abanyarwanda." N'ubundi nureba no mu mateka y'u Rwanda, Abanyarwanda n'abaturage muri rusange nta kibazo burya kenshi bagira. Utabatengushye ngo ubahemukire, Abanyarwanda nta kibazo bagira. Ibikorwa byo kwiyamamaza ku mukandida wa FPR Inkotanyi, wenda n'abandi muri rusange, byatangiye nk'uko nabikubwiye tariki 22 z'ukwa gatandatu 2024, birangira tariki 13 z'ukwezi kwa karindwi muri uwo mwaka. Ariko aho byagiye biba, ntabwo ari cya kintu cyo gusaba amajwi. Nigeze kubikomozaho, ndetse na Perezida Kagame yari yabikomojeho mbere, avuga ati: "Ari uwaguhaye inka." N'ugusezeranya kuzaguha inka wakirahira nde? Ibyo byari byarangiye kuva kare. Ibyo rero abaturage baranabishimangiye. Aho ibikorwa byo kwamamaza byaberaga, bamweretse urukundo rudasanzwe, umuntu wese mu bushobozi bwe. Hari abaturage ba mikoro make. Uriya Musengamana Beata w'Ikamonyi wahimbye "Azabatsinda Kagame" abaho ubuzima busanzwe bworoheje ahantu atuye mu kagari. Ariko akicara inganzi. Ariko inganzi iramukirigita. Ngo aryamye nijoro imuzamo, areba umuperezida utanga amata, areba umuperezida uzana umuhanda ureka abana bakiga nta kindi kintu ashingiyeho, aravuga ati: "Azabatsinda Kagame." Tuma basinzira abantu rega. Ati: "Ni intumwa y'Imana, asa n'uwavuye mu ijuru." Urumva uwo muturage ariko. Yego, ngira ngo mu kanya banyunguye inama nziza. Uwo uvuze nyine turi buze kumugarukaho, hari inkuru dufite baramusuye, agaruka kuko kuri ibyo byose. Bamugarukeho, ariko reka mbanze ndangize igitekerezo cyanjye. Komeza, nagira ngo mvuge ko Undi muntu i Rubavu agatekereza ati: "Ariko jyewe," nawe ntabwo akize, ntabwo ari umuntu w'umukire, ba bandi bavuga ngo kwa kundi ngo uvuga ngo ni hari ibyo wabonye bidasanzwe, none urashaka kuguma ku ibere. Aravuga ati: "Ariko ubundi igihe nzaseruka," akubitamo ikanzu y'abageni, yigaruriye abantu bose baramubona. Ntabwo bariya ari abantu bize amashuri menshi, ntabwo aribo babonye byinshi, ariko bariya abaturage baranyuzwe, ni Ibyo umutima. Niyo twita expression. Ni umutima unyuzwe. Expressing ibimurimo. Rero Gloria, icyo nakubwira, wenda kubicamo hagati, icyo nakubwira kuri biriya bikorwa byo kwiyamamaza, twabonye umuyobozi uziranye n'abaturage be. Njyewe nabaye mu nka, iyo uri umworozi ufite inka. Be your own man with new Vassman Extreme Ice. Iyo uhingutse uri nyirayo, inka iravumera. Iravumera igashaka no kukurigata. Wabonaga Perezida Kagame agera mu baturage, abaturage bakishima. Hari ahantu yageze Nyamagabe, umugabo arahaguruka, avuza induru, ararira, ati: "Niwe wamvanye muri ya nzu yari igiye kungwaho." Ukabona imbamutima z'abaturage, abakecuru, abasaza bakitera hejuru. Ibyo bintu nta mafaranga wabigura, Gloria. Nta gitugu wakoresha ngo ubigure. Byatewe n'iki rero? Ni wa muyobozi uvuga ngo n'icyo atampaye ni uko kidahari. VUP zuzuye, ya mirimo abaturage bahemberwa, y'amafaranga baguzwa mu mirenge hafi ya yose yo mu Rwanda, izo za SACCO zirimo amafaranga yenda nubwo ava mu baturage, ukabona ibikorwa biragera ku baturage nta vangura iryo ari ryo ryose. Ibyo rero nibyo nakubwira. Iriya kampanye cyangwa biriya bikorwa byo kwiyamamaza byabaye ishimwe ry'abaturage banyuzwe. Ariko nanone hari ikintu nanzuriyeho kugira ngo nakure gukomeze line up yawe uko wayipanga. Oya, nta kibazo, turacyaganira. Reka nkubwire ubundi butumwa butanga. Uriya muriri n'uriya murindi w'abaturage. Muracyabona uko byifashe. Ngira ngo nababwiye ngo turakomeza twerekeza Ibendera ry'igihugu n'iry'ingabo z'u Rwanda. Yego, ngira ngo murimo kubyumva. Ayo mabendera abe ari Binjije amabendera, haba ibendera ry'igihugu n'iry'ingabo z'u Rwanda. Twababwiye ko dukomeza twerekeza kuri Stade Amahoro ahabera iki gikorwa nyirizina. Amashusho ngayo, tubibutsa yuko Dive ntaraboneka. Divin mu kanya ngira ngo baraza kutubwira niba twabasha kumuvugisha. Ngira ngo we uhari yaduha neza imbamutima Icyo navuga, z'abariyo. uri mu Rugwiro, uri perezida, ukibuka umuhati wa bariya baturage, ukibuka ruriya rukundo rwa bariya baturage bakoze ibyo bashobora byose kugira ngo bakwereke ko banyuzwe, nagira ngo nkubwire ngo ni ikigusunika, ni ikiguha imbaraga. Niba uri mu nteko rusange ya Loni, ukumva yuko niba uvuze wa munyarwanda aravumera, arakira ibyo umukorera. Nagira ngo rero mvuge yuko abariho n'abazabaho, twabonye uko Abanyarwanda banyuzwe babigaragaza, twabonye igihango umuyobozi ashobora kugirana n'abaturage. Amagambo ashira ivuga. Perezida Kagame ashimangira ko ari perezida udasanzwe kubera ntabwo ari amagambo, ni ibikorwa bifatika bihindura imibereho y'abaturage. Jean Pierre Kagabo, urakoze cyane. Twagarukaga ku bihe byaranze kwiyamamaza kwa Nyakubahwa Perezida wa Repubulika.